nyanja abihe yabuze umugambi w'Imana kuzura n'imisozi n'inyanja abihe yabuze umugambi w'Imana kuzura ibyo ubona imbere yawe ntubitinye komeza urugendo gusa ushikame kubinyuramo niyo nzira yonyine itugeza ku butsinzi bwuzuye nta misozi we nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka bose mwibagirire nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura nta misozi nta n'inyanja ntabihe yabuze umugambi w'Imana kuzura kuko ukuboko k'Uwiteka kubashaka bose mwibagirire turibone gutyo twese kuko ukuboko k'Uwiteka guhora kubashaka turibone tuzana amaboko twese kuko turibone gutyo kuko ukuboko k'Uwiteka
여기네 이쪽에서 고맙지 보세요 이쪽이 베네야왜 우리 뒤에 고개서 대동수 시커매 고개를 한번 내놓으시라 여기네 이쪽에서 고맙지 고치네 imana ishimwe cyane. Praise God. murampa amina nziza Give me a good amen. kandi turi hafi yo gusoza Yet we are about to close, to finish. asigaye ejo n'ejo bundi Only tomorrow and Sunday. kandi baravuga ngo heri mwisho kuri ko mwanzo cyangwa se iherezo ry'ikindi riti intangiriro ryacyo. Everything good comes to an end, so they say. Ndavuze ngo imana ishimwe cyane. I say praise God. nongeye ngo ishimwe cyane. Nkuko babivuze uyu munsi turavuga ku gutegura abato kubaka ingo. As they mentioned it today, we are talking about training the young ones on how to build their homes. cyangwa se legacy na mentorship. Or legacy and mentorship. Inyungu ziri mu ruhande rwombi. Arutegurwa hari ibyo bimurinda. There are benefits on both sides as you're getting trained. Ariko natwe tugomba gusiga umurage mwiza nta kindi tubereyeho n'icyo. But we as well who must leave behind a legacy, that's why we leave. Ikintu cyo gusiga umurage ni ikintu gikomeye cyane. It is important to leave a legacy. Ubundi ubayeho ugatambuka nta murage usize uburi inciki usa n'utarabayeho. If you just leave and do not leave a legacy, you are as good as a living dead or useless. Mu buzima yutagize ubuntu bwo kwisuka mu wundi uhagaze neza kukurusha cyangwa se uhagaze nibura nkawe uba warahombye mu buzima bwawe. In your life, when you're not able to pour into someone else as you're still living and well, it's as if your life has been useless. Iyo umusaza ashaje acumbagira, iyo umusore we amuciye imbere, za ntege nke ze ziba console, ziba comfort. Aravuga ati nubwo ndashobora kuvuduka ariko dore umuhungu wanjye uhagaze imbere yanjye, mbese imbaraga zanjye nizo. When a man comes to his old age and is not able to move as he once did, and he sees somebody younger pass by, he's comforted to see that although he's old, there's somebody younger and more able, so he sees his strength through him. Nanone iyo umwana ahagaze neza ntasitare kubera yagiriwe inama nziza, yamenye uburyo abandi bagowe bagwa mu byo batakaguwemo kubera bataburiwe, yumva yishimye afite ishema ko yagize uwamuhaye umurage mwiza. And when the young one stands still without stumbling, he is happy knowing that he's been warned, because around him there's somebody else stumbling. Mfite sister wanjye dukurikirana andusha umwaka umwe gusa. I have my older sister, 1 year apart. Yabyaye abana hafi 11. She's had 11 kids, children. Umugabo we yari yabyaye abandi parallele babiri, ubwo ni 13. And her husband had 2 children outside the marriage. Ari muri Amerika, muri ibi byabaye Kongo, yagize ubuntu acika ku icumu ajya Amerika hamwe n'umuryango we wose, cyari gitangaza. And she lives in America with all her family. Akunda Imana cyane, bajyaga mwita ngo n'umusazi kuko we ntagira formule, ntagira protocole, agufatiyeho yajyaga avuga ubutumwa mu cyongereza atazi icyongereza. She loves the Lord so much that she seems senseless because of the love she has for God. Noneho rero rimwe nagiyeyo, umuhungu we yagize graduation, umuhungu we ubanziriza mu babucura.
And one of the youngest, among the youngest but older boys, graduated, and I attended the graduation. arahaguruka avuga gutya, And he stood and said this. sinagize amahirwe yo kwiga amashuri kandi koko yayavuyemo twigana muri 3e primaire niho yakatiye. And she said, I never had the opportunity to study much as she stopped in 3rd grade. ariko nabyaye abayize, But those that I've birthed have gone to school. ati dore masters yanjye dore degree yanjye, mbese atunga intoki abana be bose bayize bananayaminuza pe muri Amerika. And she pointed at her children, meaning, here's my master's, here's my degree that I did not go for. aravuga ati nose murumva ntarize, tukoma amashyi twese, urumva yayizize menshi. And she said, don't you think that I have studied? And we all clapped for her. hari ibindi ngewe Masasu nemera. There are other things that me, MASASU, I believe in. nemera ko kureka umuntu uko ugenda inyuma agasitara aho wasitaye aribwo burozi bwa mbere ku isi. I believe that when you let the person who is following you, who is behind you, when you let them stumble, it's as poisonous as it is. ndavuga ahantu hakunaniye cyangwa se wagiriye ikibazo, urira undi umubwira ati mwana wa mu rugo bagenza gutya, noneho agasitaraho wowe wasitaye, nibwo burozi bwa mbere professionnel bubaho ku isi. It is very poisonous for you to let the person behind you fall short where you have fallen short, yet you could have warned them. nubwo wamubwira wenda hari uwo waburira ntakumvire, hari uwo washaka, ariko njyewe Masasu nemera ko umuhungu wese n'umugabo ushaka kuba pastori cyangwa ashaka kurunukira umurimo nakoze, kutamubwira aho wasitaye cyangwa se kutamuburira aho Imana yagusimbukije kugira ngo nawe nahagera ntahagwe, ndumva ari uburozi n'ubugome bwa mbere ku isi. I think it's very poisonous and probably a mishap for you not to warn somebody and tell them what God has protected you from, and you let them fall short. Whether they are like your advice or not, I think it's poisonous. ndemera ko yiba abashatse mbere, yiba wakumva nyoko ukumva uburyo zubakwa, akakubwira na nyogosenge na tante bakakubwira bati mwana wa umugabo bamufata gutya, uri uwo kumvira nubwo yaba atari amahame akomeye, ubwo n'ubutabazi bwa mbere bw'ibanze butavunnye ariko bwakurinda byinshi. I believe that if you were only able to understand or listen to the counsel of your mother or your aunts about how to handle your home, it is the first aid that we need. mfite umwe mu bagabo bakora mu itorero rya Restoration Church Masoro, ari mu kadiri y'ubuyobozi, afite umurimo ukomeye. yarambwiye ati nge nakuze ntazi papa, so sinzi papa. There's someone at the church who doesn't know, he was telling us that he doesn't know his father. noneho agiye kurongora, When he went to get married, abapapa ba Masoro baramusura nka 12. and fathers of Masoro, about 12 of them, visited him. bamara amasaha 4 bamugira inama yuko batunga umugore. Spent 4 hours advising him on how to handle a wife. wenyine arabyita ngo yakorewe groom shower. It was a groom shower. noneho aza kundeba nimugoroba ari excited, aravuga ati bagenzi banjye, kubona abapapa 12 babasirimu, niko yavuze, babasirimu bakomeye bafata urugendo bakaza kundeba njyewe, bakanyicaza amasaha 4 bangira inama ku kintu cyo kuba umugabo nge ntarinzi. yego ndi umugabo mu buryo bw'imihagarire, ariko mu buryo bwo kuba nakubaka sinarinzi icyo nakora. njya numva bakora bride shower, ariko nanjye bangoreye groom shower. nezerewe cyane, n'ubu arubatse peni papa w'abana 2, urabona ari radiyo gutyo. so inama, kwibuza inama cyangwa kutajya inama harimo igihombo cyinshi, both side, ari uwagirwa hari natwe dufite inama twatanga n'uburozi kandi si byiza. This man came to see me very excited, saying that 12 men, modern men, had spent 4 hours going to counsel and advise him, and he was surprised that him being a man did not cause him not to listen to the counsel.
So it's very important for you to be able to listen to counsel, whether you are being counseled or you are giving the counsel. Both ways are important. rero mureke dukore bride shower na groom shower zose zikorwe kandi dutegure neza abantu bacu ko dushoboye kugira ngo batagonga imitwe aho bakaburiwe bakagiriwe inama. Uwo ni umurage mwiza cyane utazapfa gusa. So let's again have both bridal and groom showers so that we can counsel people so they might not fall short. Ikintu cyiza waha abana bawe ni ukubakundira nyina. And one of the great things you can give to your children is to love their mothers. Muri iyi minsi nari numasajije iminsi 50 sinari mpari madama akambwira ati abana bamereye nabi arambwira ngo mama ko wakijije cyane buriya nuko papa adahari wajunjamye nuko papa adahari kuko bazi ko nge ndi inshuti ya nyina. So rero bakabona ko kuba ndahari physically hari uburyo nyina wabo atarabagirana, so afite mank. Buriya ni nko kumubwira ngo mama turabizi ko we na papa muri danger murakundana, we know that. So uyo ni umurage ndi gusiga ndavuze. So I had been away for quite some time, and my children had been telling my wife, Mom, you don't look so well. And they meant, we know you are in it with that, so we can tell that something is not right. And they truly know that we are friends. So she wasn't shining as when I'm around. Kubera ko mfite byinshi ndi bwigishe n'ibyanditswe byinshi cyane kandi nabyo numvaga biri important, sinzi ko ndi bujabure mu byandike ndajya mivugaho wenda munyizeze ko muri busome mu rugo umukoro noneho nze kuza kujya mu ngingo nasomye bimwe na bimwe byamfasha cyane. Because we have a lot to share. I have a lot to share. So I'm going to believe that you're going to read the scripture when you get home. I will just be picking a few things here and there. Reka mwandike ibyo byanditswe. Please write down the scriptures that are being projected. Tuziko kabiri igice cya 8 umurongo wa 2 kujya kwa 3 wa 10 na 16. Luka, you can just Deuteronomy 8:2-3, 14 through 16, Luke 14:28-33, Matthew 25:1-13, Lamentations, Jeremiah 3:27-33, 1 Timothy 4:7-9, 1 Corinthians 6:16-17, Titus 2:1-10, Proverb 13:22, 1 Peter 3 through the 3rd verse up to 7, 2 Timothy 2:2. Muzandike ibyo tutashobora gusoma byose nibura mwabisoma mu rugo. Please write down these scriptures and read them when you get home. Kuko nibyanditswe numva bitunze ariko sinakabona umwanya wo kubijyamo deeply. These are rich scriptures, but I don't think we have enough time to dig deeper. Ahubwo iyo tubona undi mwanya twari kuvuga ko ikindi cy'umurage ikaba convention ubwayo. I wish we had more time to talk about the legacy as a theme on its own. Kuko turarabirira tugakiza izarwaye tugatanga umuti ariko no guprevence. Because we counsel and we're able to help those that are in need. Kandi umurage waturinda byinshi. And the legacy can help us prevent other things. Hariya mu gutegeko kabiri igice cya 8 umurongo wa 2-3. When you read in Deuteronomy 8:2-3, ni Imana ivugana n'Abisiraheli. Mwari mwarangije cyangwa mutaraje? Mwarangije abaranje bazamu kiganza ndebe ne baranje kwandika ndebe. Abatararangiza? Okay, subira inyuma ku bwanyu. Hagati aho nzaba ndavuga ngo Deuteronomy hariya cyangwa se tegeko kabiri igice cya 8 umurongo wa 3-14 Imana iri kuvugana n'abana b'Abisiraheli. And God is speaking to the children of Israel. Aravuga gutya ngo ntukibagirwe imyaka 40 nakucishijemo. Do not forget the 40 years that you went through. Asobanura impamvu y'imyaka 40. And he explains the reason for 40 years. Kwari ukugira ngo ntegure imitima yanyu. It was to prepare their hearts.
mbarememo guca bugufi, create in you humility, ngerageza imitima yanyu ndebe ko izumvira cyangwa itazumvira amategeko yanjye. test your heart to see if you will listen to my commands or not. Noneho hasi aravuga ngo kugira ngo mbacishe bugufi, And further down he says, so that you may humble yourselves mbagerageze, and test you ajya kureza avuga ngo mbone uko mbagirira neza mu iherezo ryanyu, to see how I may do good to you at the end. mu yandi magambo In other words, Imana irabona aho izabajyana muri Kanani, God sees how we will take you to the Canaan. ariko irabona ko hakeneye imyiteguro yihariye izatuma bifata neza muri Kanani. But he sees that it needs or requires a particular training. Kandi iyo myiteguro igambire kubarema mu mutima uciye bugufi. And that training will lead them to have a humble heart. Abataza amateka ubundi iyo bagenda inzira iboneye direct bari kugenda iminsi 11. And for those who probably don't know the history, if you go straight, you could go for 15 days. Ariko iminsi 11 yaje guhinduka imyaka 40. But 11 days turned into 40 years. Byari byoroshye kubavana mu Giputa kuruta kubavanamo Igiputa. It was easy to take them from Egypt rather than take the Egypt out of them. Rero kugira ngo Imana igutegure kuvana mu Giputa biravunana kuruta kuvana mu Giputa. It is harder for God to take the Egypt out of you than from Egypt. Kubavana mu Giputa byafashije gusa bapfuye gushyira amaraso, imfura zirapfa, uburiza burapfa, hanyuma muri ako kanya abanyagiputa bati mugende mutuve imbere. Ariko bageze mu butayu kubera Igiputa cyari kibarimo, Imana kugira ngo ibateguze aho bazajya bashobore kwifata neza, batazaba abapfuye mu gihugu cy'amasezerano, biba ngombwa ko Imana ifata imyaka 40 badahindura imyenda, 40 batajya ku isoko barya manu. Aravuga ngo yabikoreye iki? Abacishe bugufi. Aravuga nyuma ngo kugira ngo mu iherezo ryabo azabagirire neza. Imana ni nziza. And it took one day just to take them from Egypt. Just took one day for elders to die and for the Egyptians to send them away. However, it took 40 days for 40 years for God to take the Egypt out of them, because he wanted to test their heart. It had to require a particular type of training for God to test their humility and see what they will turn out to be, because he needed the end to go well with them. Abize class 6 nanditsemo aka example mvuga gutya. Umuntu yafite amasaha 8 yo gutema igiti. When somebody has 8 hours to trim a tree, akaba afite guhitamo either amasaha 2 yo gutyaza umupanga, akawutemana amasaha 6 bimugoye, cyangwa se akicara agatyaza umupanga amasaha 6 agatema amasaha 2. Muhise mwiki? I usually give this example. If you were given 8 hours, you had the option 1, 2 hours while sharpening your machete, and 6 hours to trim the tree, or the other way around, you take 6 hours to sharpen your machete and 2 hours to trim it down. Which option would you go for? Uhise mwiki? What do you Gutyaza choose? umupanga amasaha 6 ugatema 2, cyangwa se kurtyaza 2 ugatema 6? Which option would you go for? Nabajije munsubize mwo kuvugana hagati yanyu. Ufite guhitamo yo gutyaza 6 ugatema 2, cyangwa se ugatyaza 2 ugatema 6, muhisemo A cyangwa B, ibanza cyangwa ya kabiri? Abavuga A baza muri kiganza. Ubwo bisobanuye amasaha 6 yo kugira gute? Yo gutyaza. So option A, you choose 6 hours to sharpen. Ugatema amasaha. Umwambwira impamvu muhise mwibyo. Please tell me why you choose that option. Ndabona ufite igisubizo. Amen.
amasaha atandatu yo gucyaza aroroshe gusumba amasaha atandatu yo gutema. Niyo mpamvu natema abiri ngacyaza atandatu. It's easier to trim for 6 hours uko nukuri ariko ntarangije to cut byose. for 2 Indi hours. mpamvu. Another reason? Yes, yacu. Ndumva yuko gutyaza amasaha atandatu ashobora kutatema icyo cyonyine gusa ahubwo azatema byinshi nyuma yaho kuko yatyaye neza. I think when you trim for 6 hours, you're able to trim more trees. Aya magambo ahaye mu mvugo yoroshye These words may seem simple, abasobanuriye agaciro ko gutegura kuruta kuvunika. are reminding us the value of preparing. Uzi ko Yesu umwana w'Imana Do you know that Jesus, the Son of God, bamuteguye imyaka 30 nta cyaha afite, was prepared for 30 years without sin, akora imyaka 3 gusa, worked for 3 years only, amazi 3 y'akazi, and after 3 years of work, arapfa aragenda. died, Umurimo we utugeraho. and his work reached us. Wowe nanjye You and I, turashaka gutegurwa iminsi. Turategurwa iminsi. we are being prepared 3 days Tuzakora imyaka 50 tudindira. for having been stagnant for 50 years. Reka mbisobanure. Let me explain. Njya nkubitana n'abasore ahangaha baje gushaka Pastor Aroni na Pastor Israel Deo bashaka Tizimira bashaka Celeste barakaye cyane barakaye. I meet people who are looking for pastors very upset. Amezi 6 yose ngo ntabwo nakora ubukwe. 6 months without having been able to get married. Amezi 6 6 months ngo nzajye niyandikisha fiance wanjye amezi 6. to be able to wait 6 months. Niboneye fiance ndi muri Amerika ndanjabuye ndaje gufata ngo nzajye menyesha amezi 6 yose. I found a fiance, but they're asking me to wait for 6 months. Ubwo arayavuga nkaho ari menshi cyane. They mention it as if it's too long. Kandi azabana n'umugore uwo ngo wagiye gufata mbiri. Yet the person they're going to go with, Uwo ngo wagiye kunyarutsa the one they want to rush to be with, barapanga kuzabana karamata. they want to live with forever. Arumva amezi 6 yo gutegura yo kuganira y'amasomo make na y'amasomo atari na menshi. So he thinks, or she thinks 6 months is a lot. Nyamara kugira ngo bamwite economist yagiye Butare amara imyaka iyi. Kandi Yet- ubwo na economy ntayizi neza. Yet to have a degree in economics, you have to spend 4 years. Kugira ngo bamwite dogiteri muri medicine akore kuri CHK yakoze imyaka hafi 7. Nanone niyo medicine ntayizi neza kuko bimuca mu ntoki. To be a medical doctor, he had to spend 7 years, and yet he doesn't even know it all when it comes to medicine. Ejo nabonye papa rucyahana ku mwaka utaha azuzuza imyaka 50 y'urushako. I met Papa Ruchahana, who mentioned that next year he will be 50 years married. Ndavuga imyaka 50 bamwaragonganye kwiri amahembe. And 50 years is a really long time. Bakundwa abana b'Imana. Beloved children of God, Imana ikunda gutegura God likes to prepare. aho gusitara kenshi hariya Rather than- watinda mu iteguro hano. Rather than stumble before you, you'd rather spend time here being prepared. Aho kubabara mu rushako watinda sebateri ukategura neza ukazashaka uzicyo gukora. You'd rather be well prepared as single, so you get married knowing where you're going. Kuko Because wowe uzashakana the person you marry, nawe yourself, mufite amateka atandukanye. you have different backgrounds. Hari uvuga yasamye cyane, There's someone who speaks with a mouth open, n'undi akavuga atabumbuye akanwa cyane. and the other one speaks like they're mumbling.
hari ukanda pepsoda hejuru hafi y'umunwa n'utegera kuyikanda hasi. And there's somebody who pushes their toothpaste from the top and the other from the bottom. Hari urya yihuta nkanjye iminota 2-3 ni myinshi, n'undi urya isaha yose akizunguruka mu masahani. Turatandukanye. One eats quicker than the other. We're all different. Hari ucana itara agasinzira, hari n'ushaka ko barizimya mbere ko asinzira. One sleep with the light on and the other one vice versa. Hari ukunda amavuta menshi cyane. One loves oil so much. Hari udakunda amavuta na gake rwose. And the other one doesn't like any bit of oil. Hari ukunda ko bamufata mu ntoke gutya mu bantu. Hari n'undi bihanda biramuhanda. There's one who likes to be publicly held, but the other one is complete opposite. Hari urakara agaceceka, hari n'urakara agasakuza. There's one who gets upset and keeps quiet, and the other one is very loud. Hari ugona There's one who snores cyane, much, ukajya ngo ni moteri ya Volvo. and you think it's a car engine. Hari n'utagona na gake. And there's one who doesn't snore at all. Nanjye kuvuga byinshi. Hari n'unuka igikara nubwo yakaraba na parfum. And there's one who has a body odor even when they shower. N'undi utagira igikara. And the other one who does not have body odor. Hari uwihuta mu bitekerezo. There's one who is quick to think. Ugitangira kuvuga akamenya ibisubizo 30 imbere utararangiza icyo uri kuvuga. The moment you speak, before finishing your thought, they have multiple solutions. Hari undi ugenda buhoro akaza gusubiza ejo bundi. There's one who is slow and will respond next day. Nakubise blague rimwe, I joked once, hanyuma madame aseka bukeye bwaho. and my wife laughed the day after. Nabaza usetse iki? And I asked, what did Ati you ya laugh blague about? y'ejo. And she said, the joke of yesterday. So nge ntabwo nabika blague. Ugikubisaho ariko madame rimwe yarambwiye ati uzi icyo nsetse? Ati nibutse ya blague wavugaga ejo. Urumva kubika blague no kwihuta biratandukanye. I don't keep a joke. At the moment it happens, I leave it. But my wife laughs the next day. And once she told me, I laughed about the joke of yesterday. Noneho n'agasahani ari mfite ndi kukaryaho kandi ndashaka ko mureba biriya byanditse gutya kugira ngo igucishe. Numva iryo jambo, murabona ko byanditse, kandi ujye wibuka imyaka nabivuze, kugira ngo igucishe bugufi, kugerageza imenye ibyo mu mutima wawe, yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera nuko agucishe bugufi. Ngiye hahandi navugaga ku hafi, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze ibone uko muvugira ijambo ryari. So rero gutegurwa bituma, So being prepared causes you. mumbwire icyo bituma. What does it lead to? Ugereranyije n'iki jambo ibigira bite? Bituma uzakumva ijambo Voilà, bituma ugirirwa neza cyangwa ugira iherezo ryiza. It leads you to a great end. Luka angana umugani uvuga ngo ninde muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende ya atagira ate, numva iryo jambo, abanza agira ate, akicara akabara umubare w'impiya zayubaka ngo amenye yuko afite zikwiriye. Ibyo babita gute? Preparation. So gutegura se. Thank you. You'll read Luke 14:28 through 33. Cyangwa ninde mwami wajya kurwana n'undi ntabanze kwicara ngo ajye inama yuko yabasha kugira gute n'ingabo ze inzovu imwe ngo arwane n'umuteye. Ibyo babyita gute? Kandi gutegura. Thank you. So rero Imana irashaka ko twicara tugategura aho tugiye kujya. God wants us to sit down and prepare.
kuko abenshi basenya kuko baticaye. Many are destroyed because they do not prepare. They don't sit down to plan. Arabazi ko urushako ari ukukora mariage nziza, agahera ko ajya Dubai muri honeymoon, akagenda ku musenyi akambara bikini, nyuma y'icyumweru agataha. Nandazi ko ye mbega ibintu hari n'ibindi bitari gusa honeymoon birimo nabyo, wicaye ukabara uhaguruka neza. And there are those who think the marriage is all about the wedding preparations, the events, the honeymoon in Dubai, wearing a swimsuit. However, it's no, there's much more. Kuko nturamenya uburyo Because you don't know. Because you don't know. Utwana turirira icyarimwe. The kids cry all at once. Saa saba y'ijoro waryamye saa sita. At 1 a.m. when you slept at midnight. Kandi umugabo iruhande agona version high volume. And the husband next to you is snoring at its highest. Atagufasha no guhindura snap, ahindure pampers. And he hasn't even helped you to change the diaper. Ukabyuka ufata kamwe akandi karira hanga akandi kaboroga hariya. You wake Ugakubita up, kamwishi ugahindukira gutya nawe ngo ibyo nabyo buri muri mariage ariko ntawe bikubwira utaraza. and you end up changing diapers, one on this side, one on the other side, yet your husband is snoring. But they don't tell you that. Ahangaha ni umugani w'abakobwa b'abapfapfa n'abakobwa b'ubwenge. Bari bangahe batanu biki banyabwenge na batanu baki. Icyo It's the story of the 10 virgins, 5 wise ones and 5 useless ones. Icyo bitiriye abanyabwenge kuba abanyabwenge si ikindi n'abapfapfa ni ukwitegura. Bamwe bariteguye bategura amavuta bituma badatungurwa, abandi ntibiteguye. Rero abantu benshi barongorwa nk'abapfapfa. 5 of them were foolish and 5 were wise, and the difference among the two is because the first 5 were prepared and the other ones were not. And the reason why many fall short of being foolish. Ni byiza rero kwitegura, Imana irabikunda. It is good to be prepared. God likes that. Amaganya Yeremiya 3. Lamentations 3. Bikwiriye umuntu kuremererwa akiri umusore. It is good for a man to bear the yoke while he is young. Icyo gihe aricara yiherereye kandi yihoreye kuko Imana yabimushyizeho. Let him sit alone in silence, for the Lord has laid it on him. Yari magambo ni byiza ko umujenome ategurwa akiri jene mbere ko ajya kurushaka, kuko hari imyaka mimwe mu kirango urubyiruko ni imyaka yo gutegurwa kugira ngo utarafata ibyemezo bizafata ubuzima bwawe, bizaze wararemerewe, waratojwe, waratunganijwe, warateguwe. Ni byiza gutegurwa ukiri umusore. So it is good for a young man to be prepared before he makes the lifetime decision. It is good to be prepared, to be trained, to be counseled. Nari nacumbikiye umuhungu umwe w'umusantrafrika kera Kinshasa. I hosted a Central African young man. Yari umuvugabutumwa yiga kuri Campus pour Christ. He was an evangelist and he was staying at a campus. Hanyuma turabana. We lived together. Icyo gihe nariyemeje kutara ku gitanda ndara hasi ku karago imyaka 2 yaje gufata hafi 3 arara ku gitanda cyanjye. And I had made a decision for about 2 years to sleep on the mat and let him sleep on my bed. Yari afite imico n'ubu njya nibaza ni bwoko ki. He really had some traits that I still ponder about. Yashobora kuba yaguze amatisi bitaga dorme, yari ahenze icyo gihe, yari amatisi ahenze cyane izo gihe za 83. Yari ahenze akagira amatisi 20 yo kudodesha abapantaro n'ibindi amakoti, adafite isume, adafite igaraso, adafite bese ubona umuntu urimba hanze yanduye indani tuzabana dute. So he had 20 types of expensive fabrics that he would make costumes out of, yet he didn't even have underwear. And I was wondering, uyu muntu igarasi saziraho
ariko kumva yakwambara dormeyi nari narapfuye neza neza. How can a man wear torn underwear and wear fabric that's so expensive? Gukaraba bikaba ikibazo, akaba yabyuka atakarabya kwita parfait iminsi ibiri kurikirana kandi arashyushye Kinshasa, agasohoka gusa parfait anuka parfait ariko indani ingenzi ko atakarabye. So rero uyu muntu tuzabana dute bagezi banje? He would come out, do not take a shower, and spray cologne on himself. And I wonder, how can I live with this man 2 days without a shower? Rimwe ngiye kumwirukana, And one day when I was about to send him away, Imana irambwira, God told me, ndagutegura kuzubaka urugo rwawe neza, kuko niwihanganira uyu nguyu gisimba na madame yawe uko azaba ameze kose uzabiberenga. So iri ni isomo rifate neza, kuko nta ubana atarabanye. and God told me, I am preparing you for your future home, marriage. If you send this away, you will not be able to live well. So I'm preparing you. If you're not going to live with this one, you may not be prepared. Abakobwa benshi n'abahungu benshi bazi ko iyo bari abasore ab'Imana yorera ko mubana bakakugora ari faculté, ari préparation. Buriya nta uzubaka neza ataramenye kubana neza n'abandi, kuko kubana ni ukubana. Rero abantu bamenye kubana neza n'abagoye, ubu nta muntu tutabana rwose, ntawe rwose, ntawe, kuko amasomo narayafashe. Thank you. You cannot learn how to live your wife or your spouse unless you have learned to live with other people, because you train. If you cannot live with other people, you will fail to live happy with your spouse. Namenye gusenga, nsengera uri ruhande rwanjye kugira ngo Imana ikore ibyo nge ntagakoze ntamubwira. Namenye imbaraga z'amasengesho kubera kubana n'abantu badashobotse. I've learned to pray for the person next to me because I was not able to tell them what was going on or what to do. Byarantabaye rimwe ndi hamwe na fiance, nababwiye fiance wanjye yaje ngo muhe kado, maze udufaranga ngiye kubana nsanga ni dukeya ntidukwiriye kandi nikakaje namutumiye officiellement. Noneho nawe yaje agiye kungira nabi, azana na mwene nyina udakijijwe, ngomba kwirwanaho no kurwana ku izina ryanjye. Noneho araza udufaranga twari nka 20,000 y'icyo gihe. Noneho ndasenga, Mana nuntabara umunsi nzongera kwikakaza, uyu munsi nuntabara nzaca bugufi. And I once shared a testimony how when I was engaged, my fiance came to visit me, and she came with her older sister who wasn't saved. And I had little money in my pocket, but because I was always boasting about it, I would say, God, help me so that they don't ask beyond my budget. And if you rescue me this time, I will not do it again. Byari byaje bite, twarahuye maze kumwemeza ko tumaze kwemenya ko ari fiance wanjye, muha igikomo papa yahaye mama amufiance. Nicyo namuhaye. No, mama yari arakimbaye, maze kukimuha agiye iwabo barabati se mwabonanye na rene bati harya muri fiance yaguhaye siki ati igikomo, maze baraseka icyo gusa. Noneho kandi ubwo narize ko nakoze navuye bwabaga nakoze danger petrol. Noneho nawe araza arambwira ngo bansetse, havuze ko bamusenda bwa uzaze kwa gatatu maze nzaguha kado. Ubwo rero urubuko nanikakaje kandi udufaranga ni dukeya. Azana na mwene nyina umupagani, ngomba kwemeza nabyo ni ikibazo. Maze baraza saa sita, ndasenga Imana ishimwe, aho kuza mbere ya saa 5 ndi mu kazi, baza amasaha butike zihenda zifunze. Cyo cyari igisubizo cy'amasengesho. So just to tell you a little bit behind, when I met my fiance, we got engaged, and I gave her my mother's bracelet that my father had given to my mother. When she went back home to her family, they said, "Oh, you have a fiance?" "Yes, Renee." And they look at the bracelet and they say, "So he gave you that, and that's it?" On my side, I thought I had done a great thing. But she came back and told me, they mocked me when I showed them the bracelet. So I said, "You know what? Come on Wednesday, and I will take you somewhere. I'll get you a gift." And I started to pray because she had come with her sister who was not saved. And when she got where we were, I was really praying and hoping God will do a miracle, because I did not have enough money for that expensive gift, especially when she came with her sister who was not saved. At that point, the expensive shop had closed, so I knew God had answered me, and I knew I wouldn't do it again. Ariko nanone turashorerana tujya ku isoko n'ahandi butike ziri hafi isoko. Umva rero cyabo. Then again we went to other shops around the market. Zize hafi ku isoko
at the market. tutangira hari inkweto We started with the shoe store. afashe urukweto gutya When she picked one shoe, ndebye hasi nsanga 16,000 nayirifata ndaba mpfuye barabasigaye 4,000 ndapfa neza bigira biranye ndasenga mana mubuze I had 20,000. When she lifted one shoe, it was 16,000, and I knew I had 4 left. And I prayed, God, do not let her pick that shoe. sinamubwira mu kanwa ngo shira hasi I couldn't say it with my mouth, put it down. nzaba ndakaje ibara I would lose ariko value. nanone mu mutima nimureka gafata urwo rukweto amafaranga yose araba hashize kandi numvaga ngeneye kumuhahira we ngire n'icyo mbaye muramu wanjye mbese nanjye mba umugabo ndavuga mana harya ngo ujye gusenga tabara mubuze mana mubuze tabara Afrika ni mama y'Imana hagira atya ngiye kubona ageze atya hagira atya mu mutima wanjye amina wa undi wagurishaga aravuga ngo muzanire sirindi rangi nguhindurire aravuga ngo oya tugende nyine tugende turagenda mu mutima aravuga Imana ishimwe yafata kiriya rukweto narishize neza gucya bugufi arabanga umuntu amenyana n'Imana ye akeneye Imana gutabara. So anyway, so when she was almost picking that shoe, I kept praying and hoping, God, do not let her pick that shoe. And it was 16,000. In my heart, I wanted to buy a gift for her sister as well, so I could prove that was man enough. And the seller looked at the shoe and she said, oh, I don't like it. In my heart, I shouted amen. But then the seller was like, do you like a different color, a different version? I said, no, let's go. And I praise God for that. rero hashize ukwezi kumwe nabaza sheri kera hahise nabaza sheri wa munsi ku isoko. And after some time I told her, remember that day at the market? aravuga yandibuka. She said, I remember. rwa rukweto That shoe, kuki warwanze? why didn't you buy it? arambwira maze kurufata She said, after I held the numvishije shoe, umwuka wera I felt the Holy Spirit ambwira subiza hasi. telling me to put it menya back. ko nashubijwe. And I knew God had answered me. nashaka kumenya shuwa ko atari yazara nashaka kuba shuwa ko I wanted to make isengesho sure. ryanjye rya milimetre eshatu mbese ni nk'ijuru na telefone ijuru riramumburiza nanjye mpakirira uwo munsi ndahaha muhahira ko hejuru ako hasi agakweto muhahira sagura na bersere muhadi 5 gutyo nawe arahaha nta numva ndiye ariko Imana irambwira uzajya uca bugufi udafite menshi ucicika. And then I wanted to make sure that it was not just pure coincidence that she had put back the shoe. It felt like it was an answered call. Yuri umusore When you're young, wemere gutegurwa n'Imana guca allow bugufi God to prepare you through humility. bizatuma utikakaza ube consequent n'ubushobozi ufite udafite funo. It will help you to live within your means without you having to prove anything. uyu ni Paul ubwira Timotheo It is Paul speaking to Timothy. ureke imigani y'abakecuru ahubwo witoze kubaha Imana kuko kwitoza k'umubiri akanya gato ariko kwitoza ko kubaha Imana mufashe gufite iki sezerano ryahe nahe ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Iri ni ijambo rikomeye mu yandi magambo. These are great words. In other words, aho kwitoza physically with other than you being trained physically cyangwa se gutegura ubukwe mu buryo bw'amafaranga gusa, or preparing for your wedding money-wise, tegura mu buryo bw'umutima prepare your heart, kuko uteguye mu mutima azubaka none ndetse yubake n'ejo hazaza azajye no mu ijuru. because when you prepare your heart, you prepare for today and the times to come, and you go to heaven. abantu benshi bategura gushaka mu buryo bufatika gusa, ntibategura cyane mu buryo bw'imbere bw'imyifatire bwo guca bugufi bw'indagaciro, noneho bikazabagora ejo hazaza. Kuko iyo yateguwe neza bizatuma agira inyungu none ndetse
n'ejo hazaza yubaka. The problem is that we have many who prepare physically, other than preparing the inner man and its traits and characteristics, because when you prepare, you are able to face tomorrow. Okondo gatandatu 17 bavuga ngo ntimuzi yuko uwifatanya n'amara ababaye iki? Numva iryo jambo, ababaye iki? Umubiri umwe nawe, kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe, ariko wifatanya n'umwami ababaye umwuka umwe nawe. That's 1 Corinthians 6:16 through 17. Tito 2 umurongo wa 1 kugeza wa 10 bavuga ngo ariko woweho uvuge ibihuye n'inyigisho nzima, uhugura abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha, bitonde, badashayisha kwakundi bukabya, babe bazima mu byo kwizera n'urukundo no kwihangana. Umva rero nabande bandi. Verse 3. Numva iryo jambo, murindi jambo rivuze ubwo n'abagore bagize bate bakuze. N'abagore bakuze nuko ubabwire bifate nk'uko bikwiriye, abera batabeshyera abandi, badatwarwa umutima n'inzoga nyinshi, bigisha ibyiza kugira ngo, vuga iryo jambo numva birivuge cyane, batoze bandi, ubwo batojwe n'abandi. Verse 4. Muri rya jambo, yes, thank you. Muri rya jambo bisobanuye iki? Iri jambo twakoresha batoze, twakoresha indi jambo. Thank you. Bategure abagore bato gukunda abagabo babo ndetse n'abana babo, no kudashayisha. Iri jambo gushayisha nibyo bita gukunda ibisindisha bya bikabyo. Ukabona umuntu asize tiro, asize orange à paupière, akubisemo chenette ku maguru, azamutse bage 25, akubisemo imyenda yagura $3,000,000. So ukabaza uriya muntu bajya kumuhamba cyangwa ni muzima. So ukabona hari ibintu nyine by'ibikabyo no kwirinda gusambana, no kwita ku byingo zabo, no kugira neza, bagandukira abagabo babo kugira ngo ijambo ry'Imana mbyumve cyane. Abatoza ni bande? Who teach the other? Abatoza ni bande? Who teach the other? Abatozwa ni bande? Who are being trained? So Paul arabwira Timotheo, And Paul ubwire says to abamama bakuze Tell the older women bajye bicaza abamama batoya. to sit with the younger women. Ndibuka hano Kimisagara bize kugira muri ministeri y'abamama mwagize na muyabashakanye, mwashyizeho n'uyobora abamama batoya. Ndibuka hari cyangwa se abashakanye vuba, sinzi wigeze You kuyobora. had something going on where you counsel those who are newly wedded or the younger mothers. Yeah, kubera ubwenge burahahwa. Because knowledge is passed on. Maze kurongora nari inshyushye mwivuga butumwa, ngagenda amadayimoni kwirukana, nkirirwa iyo, ngataha saa 9 y'ijoro, nkirirwa iyo. Umuntu arambwira ati ariko masa, uwo si umwuka uzarusenya. Ayo madayimoni azarara n'ejo yasange, ariko umugore wawe uzasanga yatashye. After I got married, I was so much on fire for God. I was going all over the place here and there, and I didn't have time home. So one day, one man came to me and said, you know what? The moment you keep going like that, you'll find your wife gone. Those devils will still be there when you come back, but your wife will be gone by the time you go home. Arambwira ati nusanga madame wawe yagenda ukabeshyira amadayimoni, nukubura ubwenge bwawe. Icara hasi ujye utaha kare. Nubwo narabishobora cyane, ariko ubu narahindutse kameme. Inama irafasha. And when you find your wife gone, do not say it's the devil, it's lack of knowledge. So now I've worked on it and I go home early. Ndabwira abagabo bose bajya batana laptop zabo mu gitanda. Reka laptop kuri biro. I ask all the men not to take home the laptops, leave them in your office. Kujya laptop mu gitanda n'ubuswa. It is lack of wisdom to go home in your bedroom with your Mu laptops. gitanda bajyanamo pinjama ntibajyanamo laptop. In your bedroom, you tell good words. Do not take your laptops. Hari inama nyinshi twajya, ariko abagore bakuze n'abagabo bakuze bajye bagira abatoya inama, kuko ntago umuntu
yaburirwa gusa n'ijambo ry'Imana yicukuriye n'amasengesho, hari n'igihe undi muntu yakugirira inama akakuburira akakubwira dore uko bigenda, dore uko bafata umugore, dore uko bataha, dore uko bakora. Rwose inama y'abandi bantu irakenewe kuko hari abatubanjirije twese ndabavutse ari experimenté. It is good to get counsel. It's the word of God is not enough. You need to get practical advice from older men and women. Imigani 12:22 baravuga ngo umuntu mwiza agira ate? Proverbs 13:22. Asiga iki? Mwandu mwiza ugarukira hehe? Ya. Ubugabo nyabugabo nugusiga umwandu, nugusiga A good heritage. person leaves an inheritance. Ukawusigira abo uzasiga. And you leave for those you leave behind. Abongereza baravuga ngo there is no success without successor. nta majyambere, nta gukomera udafite uzakuzungura cyangwa se uzakomera nyuma yawe. Petero wa mbere arasimbitinda, reka ngende. Abagore bera ba kera biringiraga iki? Imana. Niko birimbisha abagabo baganduka abagabo babo nkuko Sara yumviraga nde? Abrahamu akamwita iki? Umutware we. Umva rero agakurikira karyoshye. Namwe muri abana b'uwo. Urumva mentorship. You are her daughters. Muri abana ba Sara wagandukaga. Sarah's daughters who humbled herself, obeyed. Urumva rero hano turi muri Sarah's daughters ministry. Mu yandi magambo, In other words, abakobwa ba Sara Sarah's daughters nabigiye kuri Sara are those who learned from Sarah uburyo bubaha cyangwa bagandukira abagabo. the way to obey a husband. Nanjye nkavuga ngo And I say, buri mu mama ukuruta igihe uri umukobwa abakubereye Sara. any mother who is older than you is your Sarah. Ngo kwicara ukumva mama rucibigango Just like you would sit and listen to Mama Chibigango, akubwira ati imyaka hafi 50 na tubana na papa. after 50 years of marriage, plus Umunsi wa yubile yaravuze gutya, the day of Jubilee, she said, aravuga ngo njyewe nari mutoya ariko nari naje niyemeje kurwubaka I kandi was young and I was determined to stay, arongera kandi nabigezeho. and I did it. Niko yavuze umunsi wa yubile yabo nari mpari. She said that on her Jubilee anniversary, and I was there. Kwicara hafi uri umukobwa kumva nka mama leo ukamubaza mama iyo myaka 50 yose na mudahuje city boy na nani, how have you managed to carry this man or speed out? Wabigenza gute? Wa inama irafasha wa mugana ubwenge bugira bute burahawe. Knowledge is being passed on. Knowledge is to be passed on, and counsel is very important. Munyemerero ngiye mu ngingo eshatu kuko Let me nazo go into ziratuze 3 cyane. categories that will help us. Uyu ni Paul ubwira Timotheo kandi ibyo munyumvanye reka ngiye mu ngingo. Ingingo ya mbere ni iyi: The first, gutegura ndetse gutegurwa ku bakiri bato ni iby'agaciro cyane rwose, cyane cyane mu muntu wacu w'imbere cyangwa mu myifatire yacu, ariko gutunga umutima cyangwa se gutunga indangagaciro nko guca bugufi no kunyurwa, twirinda ibisindisha bifite inyungu ku buzima bwacu bwa none ndetse n'ubuzaza. So rero to train and to prepare the young ones is important, especially with our inner man or our character. Values like humility and contentment while staying sober-minded is of great benefit for our present and future life. hari abantu batemera gutegurwa muri character, There are people who do not accept to be trained in their character. bategurwa muri skills. They are trained skillfully. Bakajya butare bakiga They go and bagashaka. study, get an education, and get a job. Ariko imyitozo y'umutima uca bugufi, imyitozo yo kwifata, imyitozo yo kunyurwa, imyitozo y'imyifatire But ugasanga being ni mito cyane. trained character-wise or value-wise is an issue. Kandi ubwenge buruta ubumenyi.
yet wisdom is better than knowledge. niyo mpamvu Salomoni yasabye ubwenge bwo guca imanza kuruta ubuhanga n'ubutunzi. That is why Solomon asked for wisdom than knowledge and wealth. Imana rero ashaka kugutegura umuntu w'imbere iguhe character, iguhe imyifatire mizima. And God wants to train your inner man to give you a great character. Kera narahubukaga cyane, Before I used to be so quick to speak, ariko ubu ngubu nanjye nsigaye niga kumva no gutegereza. but now I take time to listen and watch. Kera numvaga mfite igisubizo ku bintu byose. Before I thought I had an answer to everything, Ubu nize kumanika amaboko. and now I've learned to lift my hands. Kera ari ibintu byinshi cyane madame yandemyemo kubera gusa kubana. There are things that my wife instilled in me just by living with her. Ariko nanone uko ugenda negera Imana, And the more I get closer to God, igenda injanjaguramo ibintu bya kera, imvunaguramo integura. when He was breaking things into me, things of my past, Ubu hari ibintu byinshi maze kwiga, there's so many things I've learned, ariko ndakiga nanone. and I'm still learning. Yani magambo n'icyitwa kurangiza n'indi myiteguro y'indi ntambwe iri imbere, n'icyitwa gusoza cyangwa urwego What ugezeho. we may call this is it might be the beginning of another training to come. Imana idufashe. May God help us. Icya kabiri The second thing, nabuze uko nabivuga, urugo a home ni ishyirahamwe is a partnership by'abantu babiri of two people badahuje amateka. with different backgrounds. Ibyo nabivuzeho gakeya. I said that earlier. Kandi bahamagariwe kuba umwe Who have been called to be one mu mwuka, in spirit, ngo ni ukwizera gupfukama guhamagara ijuru, staying down, praying together, and calling mu heaven. bugingo The soul ubwo ni communication, ni is exchange, ni thinking. communication and thinking. Mu mubiri The body ubwo ni igitanda, ni ukwegerana, ni ugukumbura, ni being ukubana. close and cherish each other through cuddles in bed. Mu butunzi In wealth, ubwo ni ukumenya management, bya bindi bavugaga ejo, the management that we talked about yesterday. no mu buryo bafata ababo. In the way you handle your own. Iki nacyo ni indi domaine ikomeye cyane. It is another aspect that we need. It's very important. Ndibuka rimwe Pastor Aroni Once Pastor Aaron, atanga example hariya niba ari muri dine, avuga uburyo yo muhagararanye murebana, he was saying when you face each other while standing, ukureba abareba abari inyuma yawe. the one who looks at you is really looking at those behind Ni you. ukuvuga ngo umugabo wawe murebana abareba ba sebukwe abiwanyu, nawe uba ureba abiwabo. Urabona ikintu imwe mu bintu biratangaje, ndababwira bibabaje, bitatu bya kane by'ingo zisenyuka bipfa amagambo ya rubanda hanze kuruta icyo bapfa hagati yabo. And when Pastor Aaron was explaining this, when you're looking at your wife, technically you're looking at your family-in-law and vice versa. And what's very sad is 2/3 of homes that are broken are caused by words of strangers. It's not really about husband and wife, but the words that come from the outside. Uzi kubwira umugore wawe ngo You know, to tell your wife, kuko utafashe bashiki banjye neza, why didn't you take care of your in-laws, my sisters? ufunge imizigo yawe ujye iwanyu. Pack your bags and go back home. Bashiki bawe baragusenyeye kandi bazubaka izabo, uri umuswa. Your sisters have broken your home and you're foolish. They will go and build their homes. Nubwo muvukana Although your siblings, baratambuka iwawe they are just passing by your home. bajya kubaka izabo. They'll go build their own homes. Rero ntiwemere ko utambuka iwajya kubaka urwe asiga asenya urwawe wasamye ngo wite kuri bene nyoko bashakira inzu. So do not allow people who are passing by to break your home. If you must take care of them, find them a place where they can stay. Nasanze umudamu ari kundirira abahungu barumuna b'umugabo we bafashe imyenda yose ya mukuru wabo, amakoti, bagiye mu cyumba bambara amakoti ya braza wabo, barayasohokana yose gutyo n'inkweto. None wagiye kuhagarara ku muryango arabwira we
wowe uwaje dusanga hano nsanga madamu yataye umutwe ariko uraza kubona baramu bawe bakwinjirana mu cyumba bagafata imyenda y'umugabo wawe bagasohoka ubareba utanavuga ngo fye araceceka. Umugabo we yagombye kuntumiza ngo aze kumubwira ambwira ati hari icyo nkubwira, imyenda yawe yose bayijyanye. Undi ati se bayijyanye bande? Araceceka kuko kuvuga barumuna so baramuhahamuye. Urabona nyera ari ngo wamugana ngo umugore n'umwana wa rubanda, urabona nyine yarahamutse gutya, kandi ubwo niwe nyiri ibintu, niwe nyiri umugabo, niwe nyiri mashati, niwe nyiri makoti. Ibintu bya bene wanyu bagusenyera uri umuswa, ubwire uri umuswa, numara kurusenya bazaguseka bari hanze. So do not niba allow, abafasha shaka uko abafasha ariko ntibagusenyere. Sinzi niba mbivuze neza, mbisubiremo murabyumva? do you hear this? Do not allow your siblings to break your home. They're passing by. If you must take care of them, find them a place where they stay. Reka mbivuge gutya. Let me say this way. Mfite abana batanu mbyaye mu nda, kandi bose ubu ngubu bose ni rongorable na rongo, ubwo urongora ba bose ni. I have 5 children, biological children, and they are the age of marriage. They can be married and given to marriage. Umuherereza agiye muri universite, bose ubu ngubu nta myaka mfiteyo yo kurera. Ubu ngubu mfite imyaka y'abakazana n'abagusa. Niyo mpamvu nitwara neza batazanyangira abakobwa cyangwa se abahungu bazabura abageni. Ubu ndifata amasasu n'ubwoko. The youngest is going to university, and now I'm mindful of what I say because I'm soon to have daughters and sons-in-laws. Rero nabo ngabo ubu ngubu nubaka inzu yari ntoya, abana b'abahungu bakajya hamwe batendetse, abakobwa bakajya hamwe, icyumba cyanjye n'amwe bakajya hamwe, hanyuma icyumba cy'amasengesho n'icy'umushyitsi, inzu mbona iruzuye. Ejo bundi bose baragenda, bose usibye nyine ko mu Rwanda ntubura aburera abo, ariko abo mu nda yanjye nagize gutya nsanga nta n'umwe usigaye. Yanzu yasaga naho ari nini, ubona yasaga naho ari ntoya, ubonera iratubutse. Nsanga usibye na rubanda, usibye na bashiki banjye nabo mbyaye mu mara baratambuka. Yani magambo nabo ntibansengera ndeba ko nabo baratambuka. Ntimubyemeye walahi, ndabona mutabyemeye. So I was reminded when we were young, when my kids were younger, the boys used to be in one bed, the girls in one. Ufite bangahe mu rugo mama? Ufite bangahe mu rugo? Abo mu nda hari abasigaye sabuzukuru gusa? N'abuzukuru ntabahari. Aho so acha mupita njia apite, asikuvunjie nyumba bwana. Uwe na hekima. I learned that even kids grow and they leave, so the home that was once small becomes big. So let no one, even those that you have birthed, don't let them break your home. Nimara gusaza, when I get old, wonzafata gutya tugenda buhoro. The one who will hold me or I will hold and walk with, ubu ngubu mufata cyane kugira ngo nimufata icyo gihe atazagira gutya ngo tosha mukono. I hold her dearly now so that in the future when I'm slower, she does not let go of my hand because I never hold her now. Urabona ko mfite ubwenge masaso nditeganyiriza. You see, I'm smart. I'm thinking forward. Adamu bamukura muri jardin d'Eden ntabwo yajyanye inkende nubwo yari batije. Ntiyajyanye ikindi, yasohotse gusa yasohokanye na madame gusa. When Adam was thrown out of the garden, he left alone, not even with the monkey. He left alone with his wife. Ibyo rero bisabye ubwenge bw'Imana dukesha amasengesho n'ijambo ry'Imana twicukuriye, ariko n'uburezi cyangwa inama dukesha
banjirije cyangwa abadushinzwe. So this requires wisdom from God, being prayerful, and the word of God that we dig into, but also education and counsel from our elders or for those who lead us. Akanyuma naka. And this is the last one. Tubereho gusiga umurage mwiza uzagera kure. We are called to leave a great legacy that will go far. Rimwe umukobwa wanjye Once my daughter said, w'imfura ari hano mu kazi. my older, she's here on work. Yaramberekeje none mu manyamasengesho arambwira, papa uba warangaye wagiye kwigisha kubwiriza uba wagiye njyewe nindongorwa nzakwereka ko bakunda umugore. She once told me, you look so everywhere, you're everywhere, but when I get married, I will show you how to handle a wife. uba wasamye gusa warangaye You're just wabuze there, wazo everywhere, njyewe all over. uzandebe maze njyewe nimara kurongorwa uzareba uburyo abantu bakundana uretse You ibyo will watch me when kurangara I mu get kazi married. gusa. I will show you how people love on each other. hanyuma arambwira, And she said, narakubuze I didn't see you much ngukeneye when I needed you. nihotorera mu mana. And I just went to God. kuko naze gusanga papa wo hasi namubuze basi Because- nshaka wo mu ijuru. I couldn't find my earthly father, so I leaned on to my heavenly father. numva aranyishe neza neza, And that felt so painful. nsanga nubwo ndi umupasitori mwiza ariko ntabwo nabaye umupapa And mwiza I ngo mbe realized that n'umugabo even mwiza. though I was a great pastor, I wasn't a great dad or nicyo byari husband. bisobanuye, nicyo byari bisobanuye. That's what it meant. ariko rero nanjye ndamucalenginga gutya, And I challenge her this way. uzamukunde kundusha. Love him more than me. noneho nanjye nimbona umukunze cyane kuntu ndavuga wow, And when I hari see you- umurage nanjye nagusizemo washa. And when I see you love him more than me, I will know, yes, I left a Hallelujah. great legacy. Haleluya. Amen. Tubereho gusiga umurage mwiza. We are called to leave a great legacy. Njye kubwira akantu wenda ni uko amasaha ncitse. Let me share something. babwira iki kintu, buri rugo rugira umurage wawe. Every family has a legacy, every home. Hano muri Evangelical Restoration Church Here in the Evangelical Restoration Church, umwe mu murage ukomeye n'uyu, one of the great legacies is this. hano ntawe ushaka nabi. You don't have bad homes. Nimwanyumvise neza, You didn't hear this. abantu bose bari munsi y'iyi vision Or everyone under this vision batari abashyitsi who are not visitors, bemera uyu murongo, who accept this, bumva ahangaha atari Direction. amateraniro ari iwabo, bumva hano ari iwabo, who feel home when they're here, bamenye yuko ku mutwe wabo they should know that at the top hari amavuta yo kubaka neza. there is oil for great marriage. Ariko iki ni igitangaza, ntimuranyumva neza. Maybe you haven't understood this clearly. n'ababanye nabi Even those who have broken homes or marriage, bajye baza hano, let them come here. kuko iyo ugiye mu rugo amavuta yaho aragufata. Because when you go home, the oil reaches you. n'abaje baratandukanye Even those who come and they're divorced, bacometse ku mavuta yo ku rugo if they connect to the oil in this house, barasubirana. they get back together. Umurage rero w'iyi nzu So the legacy of his si bya- house, si bya bindi abantu bavuga hanze gusa. it's not those things that they talk about outside only. iriya cace ni iy'ababose, The church is for wealthy people, iriya ni iy'abanyamafaranga, it is for people with money. bariya ni abareba hafi. Those are for people who see close. Mu byo dutunze hano dutunze gusana ingo One of the things we have, we restore homes, zikubakwa n'umwuka wera. and they are built by the Holy Spirit. Reka ndekeraho. Let me stop Murakoze. there. Imana iduhane Thank you. umugisha. May God bless you.